Aha, nyirankotsawe. Have, have, have. Hanyuma soko kazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi Nyirankotsa. Tibira. Njyewe mfite umwanya mutoya hano. Ikintu cyari kinzanye ni ukukubaza ngo urabyuka aryama ugasinzira utazi aho mushiki wawe ari, ko njyewe twanavuga nyiri mugoroba bakambwira ko utarajya kumusura n'umunsi warimo, akaba ari cyo kintu gitumye nkuzindukira. Nta bufasha umuha, ntabwo uzi aho ari, ntuzi icyo arya. Uraho gusa uyicaye uratuje waterera iyo ngiyo. Kevin, umwana wawe niko yagutumye? Ntabwo yantumye. Ntabwo yantumye, nta n'ubwo azi ko ndi hano. Nuko nari ngiye kumureba nkavuga ngo reka nje hano mbanze mbikubaze numve icyo ubitekereza. Nsa rwose, nsa rwose, ntabwo. Reka nkubwire rero, mama wawe ureba buriya hari ikintu atazi. Kevin, reka nkubwire cyari umwana, ibyaha ni bikomeye cyane. Ndabizi ukajya kubwira ko nta kintu na kimwe njya muha. None se umuha iki? Ntakijy'umuhata ase Kevin, ukamubaza nta makuru ufite ikigaragara utangiye gukura, sibyo? Nta makuru ufite ko bagushinze imitungo yanjye yose? Ibyo ndabizi. Ngo bagushe imitungo yanjye yose, dushaka uburyo tuyandiranda, dushaka uburyo twabigenza kugira ngo tugire ahandi mu rugo turakodesha, ariko kubireba nta kazi ifite, urumva? So ni wabo nta rwango rurimo rero. Ariko niyo nta kazi waba ufite, ntabwo wabura umwanya wo kujya kureba ahatuye. Mbo mu by'ukuri uko akubwiye ntabwo nari kujyayo. Uhere mu kasabwa ari wajyayo nayo? Reka mbaze Kevin, reka mbaze. Ni gute wajya kureba umuntu nta kintu kimwe afite ujye kumushyira? Kandi ikintu cya kabiri, urabizi ko mushiki wanjye Nyirankotsa uramuzi, si mama wawe? Si mushiki wanjye? Urumva ibyo byose nabikora kuko umwanze. Iyo ugiye kumureba ahita utangira gutuka. Ubwo rero ntabwo kugira ngo ngende nta kintu kimwe ufite. Bantu ba rwose ntamutunga imbere cyane yuko gusa wenda uretse ko wenda amaze iminsi ndi maze iminsi ifite ibintu ndi kwirukankamo so bivuga ko twagaruza inzu yacu, ariko ntabwambona n'ukuri rwose. Aya ni ukugira ukikubita agashyi ukajya no ukamenya n'aho atuye. Reka ega nahatuye bageze kwanyereka sikunyereka n'ubundi firiya, ariko rwose sinjye kubeshya nk'umuntu w'umugabo nk'umuntu wihaye ntanatuka imbere Nyirankotsa kimushyiriyeho. Nizere ko atari byo yakubwiye ngo gushyiraho umutima rwose, si mwanga ni mushiki wanjye, urikumva? Icyakora ndateganya ko icyo gitaje nacyo ko ari umuntu uzagira gutya kandi no kurangenza, ariko mve ko nta rwango rurimo. Sawa nyirubwo azababwira niba bagiye kumureba, ariko ntago ari byo rwose. Mva Kevin, abure se ko nawe ubona ko nta rwango rurimo? Nta rurimo. Seka nyirubwo nari ngiye kumureba ikamugereho. Ntegesaho n'umwana ambwira ngo unanze mushiki wanjye. Oya, ariko ufite amafaranga muri telefone y'akazi ndeba uburyo yamwohereza wenda amukiriye mu maso. Nkubwire riri watinda wagira ubuzi kuri buburare, ntabwo ndi bukugaburira iby'ijoro. Ubu bizi neza ibyo tubyumvikaneho, ntabwo nzajya nishingira indangare. Eke ako sanga niyo ukennye n'umunwa wawe ntabwo ukena amagambo, uracyari wawe ndi uracyaparira ngo se makaribura
Karibu he sema. Karibu he. Aho bavuga ngo icyamamare nawe kirajya mu ruyu mwana. Hm? Nyamyamya tonajo. Nyamyamya. Ese umuntu arifukura kuva ryari? Kuva ryari? Ivugira wa. Nago ushikase kumvugisha. Ufite uruvugira uvuga. Urabuzwa niki? Ari kubambise ntakurura witonde. Are. Witonde beti. Kwanze ko kuva na kera wiyemera wagurishije umisatsi cyangwa n'utwenda twawe ukareba ko wakongera ukaba nk'uko mbere wabaga cyangwa se da ukaba babaga bose bagiye ibishinze hejuru gutyo uzi gushinze hejuru ya nyogosenge wumva nta sano ufite anizeye ko ntanaguhagaze ahubwo ngiye kintu kiri kunambaza shanga yakinaga ndende yarafite abagabo yabahinduranyaga nk'uhinduranya amakariso yarafite ku gisenyi afite uwahesi juwi nini na nini na nini ibyawe se bidakusema uje kunyihanisha cyangwa uje kunyibutsa abagabo nari mfite ngiye ahubwo ikintu kiri kumbabaza kuva na cyose ko nakugiraga inama kandi zigakora uzanyize herero mu bigabo ziranye nabyo warete ubase kimwe oya warebye icyo tuburira kikagukiza ubu buzima bahanye kurite nyoko ariko nawe uri masenge wakubita se wagukubita ariko nyirango nuko nyigizeho kandi nunyinyoroshaho urareba subize ko murano dukoryo uzanyi hehe mbere yaho se ngaho mbira nyi yudaseka ngo mbone vuga mahusha nutabivuga ntabwo mbwira diri nta sakoshi ufite mabusha se nufite isakoshi mufite amafaranga umva amafaranga abahe uyu mutwe wanjye wonyine ni amafaranga beti twumvikane sibyo shanga unyuzwe bose ntabahari ese wundi barera ko nzi kufite abakobwa nabo bagira umunwa mu ntabahari aba numva hano batuye kugenza ntabahari ujye umva mubwire ngira icyo cyo shanga umva mubwire ese ntabwo uza amakuru amakuru gese beti reba urabona se yoroshye kubera wambaye bizibaho nk'ibyanjye se da ndikubasezera ndikusezera imyenda yo muri aka gace ngiye kujya hembaza ngo ugiye kujya ugiye kurira ya jujuju indege iki sasa ese ko ndikuyatabura wahuriranwa nande nago urabimenya ninde se ugiye kukujyana nago urabimenya beti none se wabonye muzungu beti wakuyoroheje se ahubwo wabonye muzungu oroshye umutsi n'abantu uri kunyiyemeraho ndi no guseka wakoroshye ngaho mbwira iyo umuntu agiye kujyanza abantu bamukundishwaho wa mugani kagiye vuba yego mutoto wangu bimeze bite shangana Urasa nana utwumvikanye. Urasa sumbye ko umuntu ugiye hanze bamwikundishaho. Ngaho mbira rero. Ujyanye nande se? Mama. Nze none arumva zukeneye kuzimenya. Ubishaka nyine. Nese urumva ntashaka kumenya. Kwanzi kuri umunyamakuru. Karitsiye uzi kuyimarisha ayo makuru yawe. Ko ufite akaguru karekare. Ayo makuru nayo nze. Umva ikintu nze. Nzi kuri kumwe na Bogisa. Nta kindi nze. Njye nyine. Sinkigenda muri karitsiye ze wari. Nta makuru cyangwa nshingo kaje. Urera njye wubiri no kungora ubuzima bwe na busigaye bungora kugenda n'amaguru bunatangiye kwitoza nyine njye kujyana nitwara kurya ibintu by'ibisirimu byarindi byakumi ibiryo by'imishuhanye umva ubu nta nibyo nshaka ubu mbese natangiye kwitoza nyine ubuzima bwo hanze ako shanga nawe reba ariko beti hanze cyakora nzajya nkohereza amadolari ahubwo se nzajya nyashesheje wagira ko beti vumvura cyangwa ugende ahubwo umva nkubwire icyo ari kinzanye nyamukuru nakubwiye ngo wazanywe n'iyo mirundo gusho n'ubwo bukirida bwawe bw'ubukuru oke noneho umbwirire buriya bukoshwa bwawe Nunu na ni nabo mu muryango wanjye babwire ngo Petra abasezeraje kandi nagacire akagatuzukura kwa kajyo ubye bahawo ubabwire ngo Betty nagakiri mu rwego ubabwire nabo nyiri mu rwego rwawe Betty itundi nyago senge do itunda kuvumye kava hakajya kunyishongwa nko kaza kambwira ubusa
Niki. Niki. Wambaye se n'ubuze ko wabyutse nk'abafite indi gahunda. Nta gahunda afite ngiye narindegereje ko nayike kubaherekeza. Oya. Urabona Jerry abyutse agenda. Abyutse agenda agiye kubashangaze kumusezera kwa Nyiramotsa nyine wabo hari. Ubwo rero hari ibintu yari gukora kandi ndabona ari buze gutinda bikaza gutuma dukererwa. Hari imyenda myinshi iri hano ngaha mu cyumba tugeze azina. Ikindi kandi gira muto zanjye zose kuri bishoboka byose rasezazo zibe zirimo n'amatara ariko njye mperuka mbigwa narabifuza ni birahara ariko biye birimo already bibiri na ku buryo nta kintu nzase narabifuzikiremo byose bizina ry'Imana namwe ubundi se abantu bitegura uwo munsi bagiye kugenda bitegura mbere bitegurira hari ahubwo sheri nuko yabyutse agira ngo asezere wabo usuze ko nabakunda sinzi uko nabisobanura noneho njyewe ngiye kureba ukuntu najya kuri banki ndebe ko mbona amafaranga ntabwo usigiye ko uri kwifashisha muri ino mezi nahise ubundi bro zambara igihe kingana iki ntuzi ko mfite ubukwe ejo bundi ujya gahunda y'ubukwe yo ndayibuka kandi ntabwo tuzatinda cyane nk'uko twari twabivuze hano nyine ubwo duheruka ndashaka kugenda twara akazi nk'ibisanzwe nimba ari akantu k'agahanimoni tukagire igihe gitonya hanyuma nzasaba nk'ukwezi kumwe nze muri iyo myiteguro y'ubukwe ubwo se akazi kagiye kagatinda kuko urumva nakora ubukwe udahari nta n'ababyeyi banjye bahari ngo bampagare iki kindutira nyine ubukwe bwa mushiki wanjye ntabwo utanze ubundi watangwa nande ngaho ibyibaza na ugenda bitekereza kandi ndanabizirikana pe ibyo wibigereye ikibazo icy'ingenzi kigomba gukorwa wewe utunganya ibintu kandi niwogerwa no kubwira umuntu wagomba kutujyana w'imodoka bivuze ko wafata ntazi gutinda rwose ibintu bikore kugira nyine nawe ntutinde kuri baku siko ku kibuga cy'indege mugomba kuhagera mbere y'isaha yewe nta kintu kininza ahubwo weho nsanga ibintu biri tayari sibyo nese uharakinguye babari bitunganye vuba vuba ku buryo bifata nk'igihe gitonya cyonyine harya muratwara amavarisi abiri gusa se birebe byose biraho ngaho biratunganyije nyine nawe bangukire ikabasi Vane. Vanes. Oui. Mba hano habye. Ndabona riri yatinze kuza rero. Usigaye simbuke riri naza muteka. Sibyo? Ngiye kugana no ngiye yimeze. Ese wenye ni hano hari mkize zihare ngo zirakurya. Hari mkize ziharira? Ehe. Eh, atu. Namata byaya amavuta ntawo nkigiye. Tere nari ngiye kureba. Ayo ntenderirwa neza kabisa. Mwana kwa inyama zitaza. Hali kwa sijo ni mkiri kufu. Mwana jie kuzi nyama ngozi. Haa no mbachire. Kumbana kaguru kache kwa kani. Hali kwa sijo ni mkiri kwa kaja. Hako si fresheri. Mwana wanyi watamba. Asa mwana waru rangwa sasa mwana no mbachire. Data ni ngoma. Karibu mwana. Urakoze chani. Kumbana araka zi. Araka. Haa. Wowe ubushize wavuye mu rugo uteje intambara mama yewe wowe uriya mu mama wamutukiye iki njyewe nukana hayi nkareba safi ushatse kuvuga ko yaje akambwira nabi ambeshyera ubwo yaduteranyije araducometse ngo aho kuza ukumbuye nyoko uzumbwira nabi njyewe kuza naraje nibandi nyibwirira wagiye ubwo nagiyeyo ntabwo mbwira ngo se nkagenza nsakuza kandi se rura rwo nuva kuza gusakuriza mu nyobe sa muko ateye njyewe naraje ndakomanga ntungurwa no gukingurirwa n'umukecu umuki umukecu nuka byari niwe muzamo wabo kandi iyo jambo ryo mwapfuye se uvuze ko inka yapfuye ni wowe uyishe ko cyangwa uvuze ko nyiri urugo yapfuye ni wowe umwishe ndi se bari ahangaha ntawe hari nta nabwo bava ni sazajya kuri mu mbere uriya mugore se umukecu rwo murusha imyaka ingahe nakurusha ingahe uzi polisi afite mu maso uzi polisi nabanye afite hano uzajya afitemo ibintu by'amadondani n'umukecuru rubimbi rwose ariko ntacyo yambwiye ko nta kibazo mufitanye rero mvuko byagenze umwana wanjye ataba yaduteranye
naramubwiye nti nje kureba Kevin ati Kevin wa ndi nyina wa Kevin aratangira ngo he muje gukurikiza ngo he ibaze ariko ibaze kugira ngo umuntu ambire ngo ndashaka kumukurikiza bahe negende nese papa wabaye nafite n'abatura nawe tuvamo yaranaje nese yageze mu Rwanda kumuko mutana damage ngo tuze kumwakira amwakira saraba yego okay eka tube tubiretse ahubwo umwana nari nje kukureba ushaka iki kandi chaka wewe okay urambonye nta kibazo urambonye no konse ganje nyine kubonye nyine cyo nari nje kugushakira twadufaranga twarashira ari rwose noneho nkuko kuzunguza ingemeri imwe y'amashaza ugize ngo iki ingemeri imwe dusigaranye amafaranga yagize ute yarashize yarashize warayacanye se sari ngwe nyageza muziko aziye abantu bahaze ntibamenye abandi ko bashonje umva nta nakaya urute nakamwanguri none umva ndi nawe ako kingi kiki cyo kurya yahurute wowe se utarazi reba inzara warasize sinakubwira amafaranga naguhaye yari ayo kwigira neza no gukora ibindi bintu ntazi bidafite umumaro cyangwa yari ayo gushora ugacuru hano ahangahe wanjye nzajya nkwita abahene ubu wagira ngo nkomeze mbere utumivu yego nibi narakoresheje inzara izi nzara ziba ikibazo yego ra ntabwo ntazaga kwa so ukavuga ngo ndagusebya ngo ndasa nabi ngo imisatsi ndasa nabi ngo inzara ndasa nabi none nibe nanake namwe muri ba nama unaze reka nkubwize ukuri rero mama wihanganira ijambo ngiye kukubwira ushobora kuba nta bwenge ufite yego mwami uvuze ngo ushobora kuba nta bwenge ugira uratinyuka ukavuga gutya cyangwa niwe uriya papa wawe uri kukoshya uvuze ngo ni gute mama nta bwenge aranyoshya se aha kugira ibitekerezo bikure ko biri gusubira hasi agahinda ntikica ko Ego yahaye rero mubakire utigaye abona nyine nta bwenge tugira ndagutwise ndakubyaye urakuzunganye ya uri kumva ibintu wakoze bikorwa n'umuntu mwawe mukuru utekereza Puse yakoze iki mundi kidakorwa mba amafaranga mucuruze mugende mwirira inyama mwisiga inzara mumarerwe neza utegereza uyu musaza wazakoherereza ejo bundi dore mvuye yambwira ko agiye kukohereza amafaranga nahagaze ka nasugiye bahe nagende sasagira no kukubona iwanjye uje kunuka gusa umva bahe garuka hano ngo hukuri garuka hano garuka bahe wagiye ariko mana we ntiwumva wayariraga iki ama hamwe ngize ngo uragiye umva ngo ubwize ukuri none nyise ikigo Nyinshi kigo gitwara abaturanye bari mu murima bwa ntago banyumvise uyu kigo gitwara narakubyanye. Wari utazaba musumba. Ubona urareshya utyo. Hari utuguru kuba ngo usundi josi. Ku buryo ushobora kundeba gutyo narakubyaye, urangise ukavuga ngo ndi ikigo rye. Umva nkubwize ukuri. Uravuga umuriro. Noneho ndahazana esansi kwezamo ndahashomeka. Mbese umvuga wabaye. Munyice n'ubundi kumbwira ngo nta bwenge ngira ngo ndi ikigo rye ngo ndi umwasa amaye magambo yose ubwiye. Niba ukunda amagara yawe nakaziki ugume hano nugera muri uru rugo baraguca umutwe umva bahe bawunce ntabwo nzi uyu munsi nzaza bazawunce wisasiro ry'ubupfumba tumenye ko wigeze kumenyanya kugira ngo kuba umupfapfa w'umupfayongo cyangwa genda urakoze icyo ari cyo kuzanye ndakibonye genda bahe Waruje kunyereka kusiga yuyaga bagira ngo bagusetseho amabido y'ubuto. Umva bahe, amazi arashyoha ntibagirwa iwabo wa mbeho. Aha, nyirankotsa we. Have. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari ni nzangano.